Bajya kumushyingura, ndi kwabuza kumushyingura. Iyi niyo yakubise kiriya gihe, izi ngizi. Iyo iyi ngabo yagiye, iyi ngore isigara ku rugo. Bivuze ngo rero hano ndakora. Ni jye wamuvuye Nyirabisabo. Biriya bintu byo kugarura umuntu akazuka ni ibintu tutari tumenyereye. Njye nkeka ko n'aka kanya ubikoze nakirukanka. Biriya ni ibintu bisanzwe cyangwa? Ku batabizi babona atari ibisanzwe, ariko kuri njyewe ni ibisanzwe, kuko nababwiye ngo uwo ni uwo mwabonye, ni n'uwo mwabashije kugeraho. Mbega umuvuzi Nyirabisabo! Nyirabisabo arakora, Nyirabisabo atuvurira umwana, none umwana yagaruye umwuka. Nyirabisabo ni izina rimaze kumenywa na benshi bitewe n'umurimo uyu mubyeyi akora w'ubuvuzi gakondo. Njye nababuje ngo mwimushingura, baratiriza ati turashyingura. Ubwo mbonye bimeze gutyo, mpita ngusha imvura. Murabona ko imvura yaguye, izi nkuba zanjye, mpita nkora akazi kanjye mu gihe ntegereje ababyeyi, ndabakereza. Iriya mvura nayigwishije mu buryo bwo kubakereza, nkubita n'inkuba ngo wenda bikange banamenye ko ari njye uri gukora. Mbona ni mu gicuku. Ubwo bari bamaze umwana kumushyira muri cercueil, bagira ngo bajye kumushyingura, nibwo ababyeyi nabo bahise baza, umwana baritsamuye asubira umuntu. Ni ubuvuzi akora yifashishije imbaraga z'abakurambere yarazwe na sekuru, nk'uko akunze kubigarukaho. Inkoni ni y'ababyeyi bansigiye iyi ngiyi. Irimo imbaraga. Bansigiye irimo imbaraga, niyo nsuzumisha. Iyo nyimusuzumishije. Uyisuzumisha utwo ngubwo? Iyi nkoni hari igihe nyimurambikaho, hari igihe bitewe n'icyo nshaka gukora nicyo nyikoresha, kuko icyo nayisaba cyose yakimpa. Kimwe mu bituma ariko benshi bagaruka kuri uyu mubyeyi ni uko ari umugore wagaragaye cyane muri uyu murimo mu gihe bitari bimenyerewe cyane, ndetse wenda n'ababikora badakunze kugaragara ngo abantu babamenye ndetse bababone. Hari byinshi yagiye agarukwaho ndetse akavugwaho, harimo nko gukubita inkuba. Inkuba cyane yagiye azivugwaho inshuro nyinshi cyane, aho nawe ubwe yagiye agaragaza ko ari kimwe mu byo akoresha ndetse nk'ibimenyetso akunze kwigaragarizaho, kuko ari kimwe mu mbaraga zikomeye yasigiwe n'abakurambere biwe. Muri ibi kandi umuntu ntiyakirengagiza inkuru y'umwana w'umukobwa wazutse mu minsi ishize, nk'uko nabo mu muryango we babihamirije Afrimax TV ubwo yahamagarwaga ikagera aho hantu. Hanyuma nk'uko babivuga kuko nibyo, yari yashizemo umwuka, mubona aragarutse. Ubu rwose yashizemo umwuka, amaze gushiramo umwuka. Byabaye ryari? Umunsi w'ejo. Ubwo amaze gushiramo umwuka, abavandimwe barantabara. Ubwo hari n'abandi bavandimwe bari i Kigali, nabo ndabamenyesha, bakora iyo bwabaga banzanira ibikoresho byo kugira ngo tumushyingure. Ibi kandi binagaragarira mu mashusho twahawe n'umwe mu bari bitabiriye uwo muhango, agaragaza neza ba nyir'ubwite cyangwa se umuryango uri guherekeza uyu mwana, ariko bikarangira koko agarutse mu buntu cyangwa se agarutse ubuzima. Ni ibintu byavuzwe ko byakozwe na Nyirabisabo. Twamushyize mu isanduka, tumaze kumushyira mu isanduka tugeze mu marembo, abari bamufite baba barikanze. Bikanze natwe turikanga, turebye dusanga umuntu azanye umwuka, tuti mbega umuvuzi Nyirabisabo! Nyirabisabo arakora, Nyirabisabo atuvurira umwana, none umwana yagaruye umwuka. Ari nabyo byatumye Afrimax TV ifata urugendo aho uyu mugore akunze kuba ari, kugira ngo aduhamirize ukuri kw'ibyavuzwe. Uyu munsi rero icyatumye tuza kumureba, kumusura, ni ukugira ngo tugaruke ku biherutse kuba ubushize mwakurikiye ndetse munabibona kuri Afrimax TV. Hari inkuru twagiye gukora nyuma yo guhamagarwa n'abaturage batubwira ko hari umuntu wari washizemo umwuka, ariko nyuma akaza kugaruka ibuntu, akongera akaba kuba muzima, ndetse n'imihango yo kumuherekeza cyangwa se kumushyingura yari itangiye. Inkuru twaragiye turayikora. Nyuma yo kugerayo, iyi nkuru zikomeza gucicikana ko yavuwe na Nyirabisabo, ndetse na ba nyir'ubwite, ba nyir'umuntu cyangwa se umuryango we nawe warabiduhamirije ati ni Nyirabisabo wamuvuye. Nyuma rero kugira ayo matsiko menshi cyane n'amatsiko birumvikana, ndetse n'abakurikira Afrimax bakomeje kubitubaza inshuro zitari nkeya, byatumye umunsi dufata urugendo tuza kureba Nyirabisabo kugira ngo abidusobanurire neza, kandi nyine tubimubazeho natwe: ese koko biriya bintu byagenze gute? Byarabaye? Nibyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro, ntimujye kure. Muraho neza? Muraho neza. Amakuru? Ni meza. Ameze neza? Ameze neza. Byifashe gute? Byifashe neza, ababyeyi baba baturinze, nta kibazo urebye. Nta n'agakorora? Nta gakorora rwose, ako ngako ko ntabwo twakagira twebwe, tuba twakivuye. Ariko buri gihe iyo nje nsanga umeze gutya. Ahangaha ni mu gicaniro cy'ababyeyi, niho nkorera akazi kanjye. Rero ku kazi akazi musanze nkarimo, nuko mbahaye umwanya ngo namwe tuganire, ko nagahozemo. Nawe ufite akazi kenshi? Akazi ni kenshi muri uyu mwaka, nanjye kambereye nabi. Ufite akazi kenshi, narabibonye. Ejo bundi hari ahantu twagiye gukora inkuru duhamagawe n'abaturage. Buriya ni kenshi duhamagarwa n'abaturage bitewe n'ikibaye ahantu, tukagenda kureba, gutara inkuru. Twagezeyo batubwiye ko umuntu yapfuye, batubwira ko uwo muntu ngo yaje kuzuka. Noneho uwo muntu batubwira ko yavuwe na Nyirabisabo, ko ari we watumye ibyo byose biba. Ibyo bintu urabizi? Abantu mfasha ni benshi, wenda uwo ni umwe wabashije kugeraho, ariko abo mba nafashije ni benshi. Ni ukuvuga ngo niba mwarabagezeho ni abashoboye kubahamagara. Hariho rero babahamagara benshi cyane, ariko ubwo bushobozi wenda ntibabubone cyangwa no kudasobanukirwa guke, ariko ndakora. Ni ukuvuga uwo mwana bigeze kuza kumpamagara barambwira, kuko n'ubu turavugana ni muzima, bambwira ko mwahageze, ariko ni jye wamuvuye, Nyirabisabo. Nubwo byakomeje guteza impaka zitandukanye, bamwe bakabyemeza abandi bakabihakana, mu kiganiro yagiranye na Afrimax TV, Nyirabisabo yasobanuye uburyo yavuye uriya mwana w'umukobwa akongera akaba muzima, ndetse asobanura n'indwara yari igiye kumuhitana. Aha yanagaragaje ibimenyetso bigaragaza neza ko ari we wakoze kiriya gikorwa. Biriya bintu byo kugarura umuntu akazuka cyangwa se akagaruka ibuntu, niko nabyita, ni ibintu tutari tumenyereye. Ndetse nkeka ko wenda wowe ushobora kuba utari ubwa mbere, njye nkeka ko n'aka kanya ubikoze nakirukanka. Biriya ni ibintu bisanzwe cyangwa? Biriya bintu ku batabizi babona atari ibisanzwe, ariko kuri njyewe ni ibisanzwe, kuko nababwiye ngo uwo ni uwo mwabonye, ni n'uwo mwabashije kugeraho, ariko abo mfasha ni benshi. Ni ukuvuga ngo kuri njyewe rero nta gitangaza kirimo, kuko ndakora. Hanyuma ubundi uriya umwana w'umukobwa, nk'uko twamugezeho tugasanga koko ibyo twari twabwiwe ari byo, yagarutse ari muzima, nubwo icyo gihe twasize yararembye, batubwiye ko ubu ngubu yamerewe neza. Uracyamukurikirana? Yewe, yamerewe neza, yarakize, ubu ari mu kazi nk'abandi bose. Baherutse no kuza kunshimira muri ino minsi Guma mu Rugo itarahaba, bari bamaze iminsi bahavuye. Hanyuma ubwo ngubwo yari yapfuye byo gupfa cyangwa wenda yari atarashyira mu mwuka? Hari abakomeje bavuga ngo wenda bagiye kumushyingura atarashyira mu mwuka neza, ngo benshi bashyingura abantu batarapfa. Ubundi buriya byari byagenze ute? Uriya mwana bansabye ubufasha bwo kumufasha. Mbohereza, mbabwira ko kuko mfasha umuntu ahari nkanamufasha ko adahari, mbabwira ko bampa imyirondoro barayimpa. Umwana ndamufasha, nkora akazi kanjye bikwiye. Barakomeza barampamagara ngo: "Ariko ngo ubu koko ngo ko turi kubona ngo ameze gutya, ngo ubu ngo uravura umuntu ngo udahari, ngo utahageze?" Ndababwira ati: "Mwebwe mutuze, umwana arakira, umwana ntacyo ari buve." Ngo yapfuye. Ndababwira: "Tugiye kumushingura." Ndababuza, banga kumva. Mbonye banze kumva, kandi harafite amasaha mvuganira n'abakurambere banjye n'abakuru ku kintu gikomeye nka kiriya. Ubwo mu masaha nari mbategerejemo, bo barahahatanye ngo bagiye gushingura, n'imiryango barayitumira ngo baraza. Njye narabarebaga ahondi nanjye ndwaniriza kugira ngo abakurambere baze, umwana musubize ubumuntu. Njye nababuje ngo mwimushingura, bo baratiriza ati: "Turashyingura." Ubwo mbonye bimeze gutyo, mpita ngusha imvura. Murabona ko imvura yaguye, izi nkuba zanjye, mpita nkora akazi kanjye mu gihe ntegereje ababyeyi, ndabakereza. Iriya mvura nayigwishije mu buryo bwo kubakereza, nkubita n'inkuba ngo wenda bikange, banamenye ko ari njye uri gukora. Mbona ni mu gicuku. Ubwo bari bamaze umwana kumushyira muri cercueil, bagira ngo bajye kumushyingura, nibwo ababyeyi nabo bahise baza, umwana baritsamuye asubireba umuntu, umwana akiraryo. Ubwo niyo nkuru mwabashije kubona. Habayeho kumvikana guke, bumva ko ntafashe umuntu ngo ntahari. Njye ndababwira ati: "Ndabafasha." Umuvuzi afasha umuntu ahari, akanamufasha adahari. Uwabwira umuntu ngo aramufasha ari uko amureba, ntabwo isura y'umuntu aba ariyo nkeneye, ahubwo mba nkeneye indwara imurimo kugira ngo abe ariyo mvura. Ubwo rero naramuvuye, arakira, asubira ubumuntu. Rwose kuri njye ndumva nta gitangaza, nta na byinshi mbivugaho rwose, ni njye wamuzuye. Hanyuma hari nyine abakomeza kwibaza si yari yapfuye bya nyabyo, yashizemo umwuka, cyangwa ni iyo miti bari bamuteye, cyangwa se nk'uko babivugaga ko ashobora kuba yarahumanyijwe, cyangwa ko ari ukuguhumanywa kwari kwabiteye. Okay. Ni ukuvuga ngo ni imyumvire mike yabo. Natangiye mbikubwira, ubundi hari abantu bajyana abantu kwa muganga ari ibi bya kizungu kandi babahumanisha. Umwana yari yarahumanijwe, bamujyana kwa muganga, bamanza kumutera ibinini, bamutera inshinge, bazi ngo ni uburwayi busanzwe, kuko nyine bwari uburwayi bugomba kuvurwa na Nyirabisabo, bisaba ko ataha ari ubwa kinyarwanda. Atashye bampamagaye amazi yarenze inkombe, ari nko gusamba. Ubwo navuga ngo niyo mahirwe yabo kumpamagara, nibyo byatumye biriya byose bibaho. Niwe wa mbere wari ukorewe ibintu nka biriya? Nakubwiye ko atari uwa mbere, si n'uwa nyuma, n'abandi barahari. Akenshi wenda abantu bibaho baba rufite indwara zimeze gute? Abantu bibaho hari igihe babatereza ibintu byo kubaniga, imyuka mibi yo kubaniga, babatereza amahembe, babatereza ibitega, baba ibintu biza bikabafata nijoro, babatereza ibintu by'inyatsi. None hariho n'abiyahura, bagasanga umuntu yiyahuye rwose kubera ibibazo biri hanze aha ngaha, bakampamagara, abana baza, nkamufasha, nkamukurayo. Hari ababa bafite abo baba batamitse, ibirozi by'ibitamikano, ugasanga birabahitanye. Akenshi njye icyo gihe ndamuvura, kuko mba nzi ko bigomba kumufata, mba nzi nuko bigomba gukemuka, nkabatabara. We nk'ibyo birozi by'ibitamikano uvuze, ni bino bashyira mu biryo umuntu akabirya? Hari ibyo bashyira mu biryo, hari n'ibyo bahuhera abantu, hari ibyo bohereza. Ubu ngubu abarozi nabo babaye abahanga. Ubu burozi bw'ubutamikano, kuko bazi ko abantu babimenye bakaba birinda, basigaye bakoresha uburyo bwo kohereza. Mbese bakoresha ubu buryo mfasha abantu ntahari, nabo babaroga badahari. Na niyo mpamvu mbwira umuntu ngo niba ngufashije udahari, menya ngo uko baroga umuntu adahari, ukumva ngo ni ibitererezanyo, ngo ni ibihuhirano baroze umuntu, menya ko ubwo bushobozi umurozi afite, nanjye ubwo bushobozi kuba nabugira ndi umuganga, nkaba navura umuntu, kuko nzi amayeri bakoresha. Na niyo mpamvu nzi amayeri yo kuvura umuntu ntari kumwe nawe. Icyo ntabwo ari igitangaza. Hanyuma ubwo ngubwo nk'ibitazirano cyangwa se igihe bahuhera, biba bimeze gute akenshi? Ibyo bahuhera, umuntu aba aryamye akumva umutwe uramuriye, umutwe udakira, akumva araribwa mu nda, nta yindi mpamvu ihari yo kuba yaribwa mu nda, akajya kwa muganga bagashaka uburwayi bakabibubura, akumva ibintu birazamuka mu maguru, mu maboko, arabona amahoro, araryamye akumva ibintu biri gukubita ku mabati, birakubita ku maparafo n'iki. Ibyo byose ni ibihuhirano. Ubwo burwayi bwose busobanutse, ujya kwa muganga ukava. Ukava hambere ukajya ha kabiri, ukajya hehe hose, bakavuza bikanga. Biriya ntabwo uburwayi busanzwe, ujya kwa muganga watanga ikizamini bakabubona. Ibyo batabonye byose ni ibihuherano. Ntabwo bivuze ngo kuba wararozwe ni ukuba warariye gusa, bashobora no kubiguhuhera bakagufata. Ikindi ngira ngo mvuge ni ukuba nsirika abantu. Ushobora kuba utarwaye, ariko nubwo utarwaye cyangwa bakaba batari bakugeraho, kugira ngo mbese ni nk'urukingo rwo kuba warugwa. Kuba ibyo byose bitakubaho, ibyo byose ndabikora, ndatsirika. Gutsirika ubwo ni ukugira ngo umuntu ntazarogwe? Gutsirika ni ukugira ngo uteke uzarogwa, ari ibyo by'ibiterezanyo biteka uzagufata, ari ibyo by'ibitamikano biteka uzabaho. Ni ukuvuga ngo niyo nkuvuye ndagutsirika ku buryo umurozi atazongera kugira ikintu agukora. Ikindi nshika umuntu wabikoze. Iyo nkuvuye, iyo urwaye ukaba ushaka kumenya uwakugiriye nabi, ndamushika. Muri uko kumushika aritaba akavuga, nashaka no kumuha igihano nkamuha igihano, akiruka ku musozi avuga ibyo yakoze byose. Ikindi cya gatatu ngira ngo mvuge, nkuramo abantu ibintu baba bashyizemo. Niba hari abantu bashyiramo abantu nk'amacupa, amahembe, inzara, inzembe, bakabigushyiramo bikakuzonga. Urumva ntabwo mu mubiri wawe haba harimo amacupa, harimo ibikeri, harimo inzoka, harimo ibyahe n'ibyahe, ngo ugire ubumuntu muzima. Ibyo bintu mbikuramo abantu. Nabigukuramo waje, nabigukuramo rwose ubireba bikakuvamo. Udahari uri iwawe nabigukuramo. Ni ukuvuga ngo ngewe uko waza ahangaha nkagufasha bingana n'uko nagufashiriza aho uri. Hari icyo wari uvuze cyo gutsirika. Buriya gutsirika, nkurikije uko bivuze, ubwo ntuba umushyizeho ubundi burozi wenda kugira ngo ubwo bazamwoherezaho? Ntabwo ari uburozi. Ni ukuvuga ngo wenda ni uko iri terambere ryaje muri ino minsi. Twe twagiye tuvuka kera ababyeyi badutsirika. Abantu ba kera bavutse mbere muri aba basaza bose baba barabisobanukirwa, bagiye babatsirika kugira ngo, kuko bari bazi ko ubugizi bwa nabi buhari, banasobanuye ibya kinyarwanda cyane, atari ibya kizungu tugenda dutakaza. Nk'uko nagiye mbibabwira mbere, ni ukuvuga ngo ubundi wabyaraga umwana kugira ngo atazahura n'umugizi wa nabi akamugirira nabi, uwo mwana ukamutsirika. Icyo gihe yajyaga gufata igikombe, umwana batsiritse, iyo umurozi agiye kumuhereza igikombe kirimo uburozi gihita cyikubita hasi. Iyo amuhereje isahani arabyanga, n'umuntu mukuru batsiritse arabyanga, akavuga ati ibisimbi ry'akabitako. Ni ukuvuga ngo urabimuhehera, urabihuhera, wabimwoherereza bigasubirayo. Ubundi ni urukingo rwo, nk'uko wumva ngo hari urukingo rw'izindi ndwara zose, narwo ni urukingo rwo kuba utarogwa. Aricyo. Ubwo ushaka kumuha nk'ibiryo biroze akabyanga, ariko atazi uko bigenze. Arabyanga, unabimuhase ntiyabimira, ni itegeko, atabishaka arabyanga. Hari izindi ndwara tuzi za kanseri, diyabete, malariya. Umuntu nawe wishwe n'iyo ndwara mushobora kuba mwamugarura? Izo ndwara zivurwa kwa muganga, keretse indwara zihumane zo guhumanya nizo mvura. Naho ziriya zo kwa muganga wenda nakorohereza umuntu, ariko ntabwo nzivura ngo zikire, uretse kuba nakohereza umuntu nkamworohereza ububabare. Izo ni izo kwa muganga. Nta kintu mwamufasha niyo yaza ayirwaye? Aje ayirwaye nakubwiye ngo namworohereza, ariko icyo gihe indwara itari iya gakondo umuntu umwohereza ku bitaro, kuko nicyo cyatumye ibitaro bibaho. Buriya uretse uriya mwana bari bahumanyije mukabasha kuba mwamufasha kugaruka mu buzima, hari abandi benshi bagenda bapfa. Gupfa n'ibintu tuzi bimenyerewe ku muntu muzima, barwara indwara zitandukanye. Hari n'abakora impanuka bagapfa. Abantu barwaye za malariya cyangwa se n'izindi ndwara, cyangwa se abakoze impanuka, nabo mwashobora kubagarura bakongera bakaba bazima? Twabagarura. Abapfishijwe no kubarimanganya igihe cyabo kitageze twabagarura. Ni ukuvuga gupfa ni ibintu bisanzwe, ntabwo ari ikintu gitunguranye. Umuntu muzima arapfa, ariko uramutse upfuye isaha yawe yageze, ari umunsi wageze, nk'uko abantu basanzwe bapfa, nta kibazo. Ikibi ni ukuba upfuye hari bakwangirije, ari amadayimoni akwishe. Icyo gihe ndakugarura, kuko mba nzi ngo wishwe n'iki, nakora iki kugira ngo ugaruke. Icyo gihe birashoboka. Naho kuri zino ndwara, cyangwa se nyine nk'aba bakora impanuka zikabahitana, ntibishoboka? Izi ndwara zisanzwe, abantu bakora impanuka, abarwayi za diyabete, za kanseri, izi ndwara zikomeye, akiri mu buzima buzima ndamufasha. Aho ntamufasha n'igihe yitabye Imana, kuko urabona biratandukanye. Yarangije kwitaba Imana, ubwo aba yagiye, aba yapfa, ariko akiri muzima mfite ubushobozi bwo kuba namufasha. Ni ukuvuga ngo hari itandukaniro ririmo hagati y'izo ndwara n'aba ngaba baba barwaye izo ndwara zo guhumanywa? Harimo itandukaniro. Impamvu harimo itandukaniro, izi ndwara zisanzwe mfasha umuntu akiri muzima atarapfa, ariko izi ndwara zo kuba wakwangiza umuntu bamuroza, ni amadayimoni yamuteye, nibyo bamwoherereje, agapfa mu buryo bwo kumurimanganya. Icyo gihe iyo mbimenye musubiza ubumuntu. Hanyuma se koko buriya uriya muntu iyo agarutse aba ari muzima muzima, cyangwa aba ari igicupuri nk'uko bamwe bagenda babivuga? Ntabwo aza ari igicucu, musubiza ubwenge bwe, kuko ikiba cyabumujyanye ni ibintu baba bakoresheje. Ibyo bintu nakubwiye ngo mfite imbaraga zo kubihagarika no kubikura mu muntu. Hanyuma reka wenda dukomeze. Ubundi ubusanzwe ubuvuzi muri iyi minsi byifashe gute? Ubuvuzi muri ino minsi, icyahindutseho ni uko ari yiguma mu karere, ariko icyorezo gisa n'icyahagaritse abantu, ariko akazi ntikahagaze, kuko mfitiye impano yo gufashiriza abantu aho bari. Abantu narakomeje ndabafasha, mbafasha nkoresheje système nkoresha ku bantu uburyo nkoresha ku bantu bo hanze, abanyamahanga, kuko mbafashiriza aho bari bitasabye ko batega indege ngo baze, nkaba mbafashiriza aho bari. Byabaye ngombwa ko n'Abanyarwanda njya mbafasha bari aho bari, batavuye aho bari, kuko iyo mfite imyirondoro umuntu mbasha kureba ikibazo cye nkanagishakira n'intsinzi. Ubwo rero bivuze ngo ntabwo akazi kigeze gahagarara. Nyirabisabo ndakora nk'uko nari nsanzwe mfasha abantu bo hanze, ahubwo ikiriho, kuko nsa n'aho akazi mba ngakora gakoreraho abantu bari ku matelefone, telefone zimbana nyinshi, noneho bigatuma ko ngira abantu bo kumfasha kwitaba abantu. Igihe umuntu ahamagaye agasanga ni undi muntu umwitabye, icyo gihe aramusobanurira, wenda akaba yamusaba ko twavugana, akaba yamuha isaha ndi buboneke, ariko igihe amwitabye akamwumvira, akamusobanurira, kuko kumwitaba ntibivuze ko amuvura, ahubwo ni ukumuha umurongo agenderaho, yawubahiriza, njyewe akazi kanjye nkagakora, kuko mfite igitabo tumushyiramo tukamwandika kugira tumukurikirane, ariko tunamubitse tumufite. Mbega abo bandi ni bagenzi bawe muba muri kumwe hano umunsi ku wundi? Ni abana nkoresha bitaba telefone, bakira abantu kugira ngo uwo ari we wese serivisi imugereho. Ku kijyanye na WhatsApp, igihe umuntu ahamagaye, ashobora guhamagara ndi kuri telefone. Igihe ampamagaye kuri WhatsApp akambura, agomba gukoresha uburyo ki anampamagara bisanzwe kugira ngo tuvugane. Noneho no kuri WhatsApp iyo ahageze ntamfatishe, ndashaka kubwira ku bantu bo hanze bari mu yindi migabane, iyo ahamagaye ako kanya ntahita amfatisha, hari igihe agomba kwandika message cyangwa agasiga audio, ibyo ari kumbwira mu magambo akabimbwira. Iyo mpageze nanjye mwohereza audio, tukabasha kumvikana no gukorana neza. Bivuze ngo bisaba kutarambirwa, kuko nakira ibihumbi n'ibihumbi ku munsi. Urakomeza ukarwana intambara yo kugira ngo umfatishe ukoresheje uburyo bumwe cyangwa ubundi, ukoresheje WhatsApp cyangwa kuvugana. Kuba twavugana uhamagaye ntabwo bivuze ko WhatsApp idakora, irakora, ariko niba wandika gusa utamvugisha, nawe kugira ngo uvuge ati ntabwo nkubona, ntabwo tugira gute, wakavanzemo n'igihe kimwe ukamvugisha tukavugana, nkanamenya ngo ibyawe byakemutse cyangwa bihagaze gute. Hanyuma indwara z'abantu bakugana, abantu baza bashaka ubuvuzi cyangwa kubafasha, ubona zikira ku kigero kingana gute? Indwara z'abantu bangana rwose, nta mupfu uramboneka aho Nyirabisabo. Wenda icyo cyo ndagishimira, kuva natangira gukora nta mupfu urangwa mu maboko. Ikindi cya kabiri, nko ku ndwara zijyanye n'ibiterezanyo, ibitegano, ibijyanye no kuba bahezaho umuntu inda, hari abantu bahezaho abandi inda, hari abantu kumuzinga ntabyara akarenza igihe. Hari abantu batera inyatsi, agakora, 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 bikanga. Hari abantu abarozi bo ubwabo baba baribwire ngo ntuzigere uremya, ntuzigere ugira icyo ugeraho. Bafite ibyo bapfa mu miryango by'amasambu, bafite imanza zabananiye zaheze aho, kandi mu by'ukuri bazi ko bari mu kuri. Icyo gihe ndabafasha. Abantu bafite abakunzi ariko bakaba batababaniye neza, icyo gihe ndabafasha nkabahuza, uwo wifuza ukamubona, umutima ukaruhuka, kuko nayo ni indwara yo gukunda umuntu ntabimenye cyangwa ntabihe agaciro. Icyo gihe ndagufasha. Ikindi, ku ngo cyane cyane zubatse nabi, ndaza abantu ndabahuza. Ikindi, ku bijyanye n'ubushura, abantu bibwe rwose ibyabo biragaruka ku manywa y'ihangu, ku mugaragaro, bakaza babyikoreye, agashyira akanamugerekeraho n'indishyi y'akababaro. Hari n'abampamagara bambwira ati: "Ese muganga, ko tukuganye runaka kaba dufitanye ikibazo, none ntabwo kuba nakugana nkaba nagira icyo nkora kugira ngo ndenganure byazangiraho ingaruka?" Ndagira ngo mbabwire ko nta ngaruka byakugiraho, kuko ibyo byose mba mbireba, kandi ntabwo nakora ikintu kiri bugireho umuntu ingaruka. Ikindi navuga ni ku kijyanye nk'uyu mubyeyi muri kubona. Iyi ni imana y'abagore batagira urubyaro. Murabona arahetse umwana. Aba badamu batabyara, icyo nabasaba ni ukungana nkabaha urubyaro bagaheka, kuko hari igihe agira ngo ntaheka, atari we yaravutse nk'abandi, ariko akabona ntahetse, agomba kwibaza impamvu abandi bahetse we akaba adahetse. Icyo gihe ndabafasha. Ikindi ni kuri iyi mana y'amafaranga, iyi mana itanga ubutunzi. Icyo gihe ndamfasha umuntu niba afite ikibazo cy'imikorere, cy'ubutunzi, arakora ntibyemere. Icyo gihe murwanaho nifashishije iyi mana, afite uburyo bwanjye mvugana nayo, abantu nkabafasha. Hano hakaba hari inkuba, izi nkuba. Izi nizo zakubise cya gihe? Izi nizo zakubise cya gihe uriya muntu bajya kumushyingura, ndi kubabuza kumushyingura. Iyi niyo yakubise kiriya gihe, izi ngizi. Iyi ni imana y'ingore, iyi ni imana y'ingabo. Iyo iy'ingabo yagiye, iyi y'ingore isigara ku rugo. Bivuze ngo rero hano ndakora ingeri zose. Wasobanuye byinshi cyane, ariko icy'amatsiko nari mfite cyane cyane ni icyerekeranye n'uriya mwana w'umukobwa wazutse. Wabisobanuye cyane. Tugana ku musozo, ni icyo wabwira abadukurikiye? Icyo nabwira abadukurikiye, niba umuntu ubona arwaye, akaba afite uburwayi udasobanukiwe, hamagara kwa muganga dusuzume, tumusuzume, unamenye ati: "Ese uyu muntu umujyanye kwa muganga ni uburwayi busanzwe cyangwa no kumwangiriza?" Kuko iyo umujyanye kwa muganga bakamushyiramo imiti kandi nta ndwara baba bari bubone, icyo gihe arangirika akazahara. Icyo nabwira Abanyarwanda ni ukujya bamanza bagashishoza, bakamenya ngo indwara umuntu arwaye ni iyihe. Ikindi mbashishikariza ni ukungana nkabatsirika, ari abazima nkabatsirika ntibazigere barogwa, ari n'abarwaye nkabavura, namara kubavura nkanabatsirika, kuko mbona aricyo cyaca amarozi cyagabanyuka. Niko gashya mbazaniye wenda ubu ngubu. Hanyuma abantu bakubona gute, kugira ngo wenda abafite nk'ibyo bibazo hari uburyo wabafasha bakubona? Bo bambona kuri iyi nimero. Mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro, aho twaganiraga na muganga Nyirabisaba, agira byinshi dusobanurira ku buryo akoramo ubuvuzi bwe, kandi nkomeza kubabwira gukurikira ibiganiro tubategurira, munakora subscribe kuri Afrimax TV, dukomezanya muri kano kazi kenshi kandi gakomeye mwari.